aza mu kiganiro imbo ni musesenguzi uyu munsi giye kuvuga ku mafaranga amerutse kuganira n'umuntu arambwira ati ewana mpideni ati na leta ifata ideni mbese yerekana yuko ideni umuntu ashobora kurifata kuko na leta ifata ideni nibyo byamaye igitekerezo kivuga ngo tuganire ku madeni leta ifata ariko cyane cyane twibande ku byo bita impapuro mpeshamwenda cyangwa se bonds za leta zikunze gutangwa ni kiganiro imbo ni mugezweho nange Jean Pierre Kagabo reka ariko mugenzi wanjye mutuyezu Jean Claude abanze asure abantu bamwe batinyitseho ko kuguriza leta batubwira uko bumvise bimeze tuze tuganira mu buryo bwimbitse Rwiyamirira Dan amaze imyaka irenga 5 agura impapuro mpeshamwenda za leta kuri we avuga ko kuguriza leta bifite inyungu bimuha buri kwezi ariko nanone akishimira ko amafaranga yagurije leta anashyirwa mu bikorwa bifasha abaturage bose muri rusange iyo wumva uri mu bantu baguriza leta ubyumva bifite akahe gaciro igihugu iyo ushobora kukiguriza kikiyubaka kandi bikaza kugaruka nayo bikakubaka kubera yuko aya mafaranga leta ubona isohora bunze impapuro mpeshamwenda amenshi ni ukugira ngo babone amafaranga yo gushora mu bikorwa remezo biba bihari kubaka imihanda n'ibindi bitandukanye iyo mihanda tukagaruka tukagira gute akari twebwe tuyikoresha uyu mugabo avuga ko akurikije akamaro impapuro mpeshamwenda zifitiye abazigura ndetse n'igihugu muri rusange inzego bireba zikwiye kwegera abaturage benshi harimo nabo mu cyaro kugira ngo nabo bitabire bene irishoramari ntabwo abantu mu mpande zose z'igihugu bumva akamaro ko kugira ko gushora imari cyangwa se gushyira amafaranga yabo mu isoko ry'imari n'imigabane inzego zibishinzwe ni ukugerageza kumenyekanisha iri soko kumenyekanisha produits zicuruzwa hariya kugira ngo umunyarwanda wese ahari hose yumve yuko hari uburyo butandukanye ashobora kugiramo uruhare mu guteza imbere igihugu ariko nawe yiteza imbere abasesenguzi mu bukungu basanga abantu bagomba kwaguka mu mitekerereze bagashora amafaranga bafasha kubona inyungu zihuse kugira ngo babashe kuzamuka cyane ko ibirebana n'impapuro mpeshamwenda bitagoye kuri buri wese ibi kandi ngo binagabanya amadeni igihugu gifata hanze hari n'abamwe bashobora kuba afite no mu ngo zabo ariko yuguzi yo treasury bonds ni uburyo bwo kwibikira amafaranga kuko akenshi usanga za bonds zigeze zifite ibihe bigiye bitandukanye z'imyaka 2 3 5 bifasha leta nanone kugira ngo gufasha amafaranga hanze muzindi tuvuga muri za banke zindi zo hanze aho bazishyura n'inyungu nanone kandi nano z'umurengera ugasanga nanone ari iminyungu yuko bayafata mu gihugu noneho kugira ngo ya mafaranga umunyagihugu nawe ashobore kubyaza umusaruro amafaranga ye kandi noneho na leta bifashe kubona amafaranga atayihenze gahunda nshya ya BNR y'imicungire y'ifaranga niyo monetary policy itangiye uyu mwaka iteganya ubundi buryo bwo gushora imari hatagendeye gusa ku mikorere yo hambere umuyobozi ushinzwe ubukungu muri banki nkuru y'u Rwanda Professor Thomas Kigabo asobanura ko ikoreshwa ry'impapuro mpeshamwenda riri mu bizatuma iyi politiki igerwaho. Niba umuntu afite amafaranga ye ashaka kwizigamira ubwo yarebaga muri banki gusa ariko ubwo azanareba ubu asigaye areba no muri government security n'izindi products zigenda zivuka izo zose nta kintu umuntu areba umuntu aravuga ngo niba amafaranga yanyengekiza ha nkareka ahangaha nuko urwunguko rwaha mbona ari rwo ruri hejuru so no kuvuga ko muri ubu buryo abantu bafata ibyemezo iyo mvuga abantu ubwo nyine n'abantu ku giti cyabo ni ibigo bikora business uko bagendera ku rwunguko babona mu byo bakoze nicyo dushaka gushyigikira dushaka gushyigikira iyo dynamic igaragara muri economy hasanzwe gahunda ya buri gihembwe yo gushyira ku isoko impapuro mpeshamwenda aho kugeza ubu izimaze gukirwa ku isoko zifite agaciro ka miliyari 350 uhereye muri 2014 umuyobozi w'isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda Pierre Celestin Rwabukumba agaragaza ko buhoro buhoro abantu bagenda basobanukirwa iby'iri soko n'abaturage aho batangiye kuza mu bagenda babwirana gahoro gahoro ikintu kigaragara nuko uyu munsi yo bashize izira mpapuro z'umwenda ku isoko ntabwo bikijya munsi y'icumi ku ijana ku buryo bworoshye kera no mu bihugu duturanye akenshi usanga bitarenga na 3-4 ku ijana ubwo rero iki kintu ni ikintu kiduha icyizere cyane ubwo ikintu twifuza nuko none n'abayikora ku giti cyabo batangira kubyitabira bakamenya ko hari ikindi kintu gikorwa kitari banki banki ntabwo ari yonyine ishobora kuba yafasha abantu bakora business mu gihugu kuba bashaka amafaranga ku isoko ubusanzwe inyungu ihabwa waguze impapuro mpeshamwenda ibarwa hagati ya 11 na 13% byayo yashyizemo buri mwaka
kandi ukayahabwa buri mezi atandatu. Uru rupapuro rushobora kuguhesha uburenganzira bwo kwaka inguzanyo muri banki. Cyokora nanone za banki, sosiyete z'ubwishingizi n'ibindi bigo nibyo bigaragara cyane mu kugura impapuro mpeshamwenda n'igipimo kiri hafi ya 90% ugereranyije n'abantu ku giti cyabo. Jean-Claude Mutuyezu, I Kigali. Mutuyezu, urakoze cyane. Tugiye kuganira muri rusange kuri iri soko wenda ry'imari n'imigabane, ariko twibande cyane ku madeni leta ifata binyuze mu mpapuro mpeshamwenda. Turi kumwe na Pierre Celestin Rwabukumba, muyobora isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda. Tubaye ikaze. Urakoze. Muri rusange natangiye nkubwira ikibazo umuntu yambajije, ambwira ati nibihugu bifata amadeni bana nanjye nafata ideni, kuki igihugu kigeraho gifata ideni? Igihugu ugomba kumva ko igihugu n'abantu n'ibikorwa byacu. So igihugu rero iyo ugitekereje ugomba kugitekereza nka business yindi, aho gikora imishinga kidafitiye amafaranga yako kanya. Aha ni igihugu kivana amafaranga ubundi ni mu misoro cyangwa se mu baterankunga, ayanda agaturuka mu bikorwa byayo iba yarashoye imari imbere bikaba byayibyarira inyungu. Subwo rero iyo bisigaye umaze gukora umushinga wawe wo gukora umuhanda, ugakora umushinga wo guhemba abakozi, kubaka ibibuga by'indege n'ibindi bikorwa remezo, kandi ibyo byose byinshi biba bibyara n'inyungu, ugomba gushaka amafaranga icyarimwe. Sinio mpamvu rero n'igihugu kijya gushaka umwenda, aeroporo ntiyari kuba igeza aho igera nta mwenda usabwe, Rwanda ya n'ibindi byose tuba dukora n'iza convention center n'ibindi bisaba amafaranga menshi icyarimwe. So rero urumva igihugu ntabwo leta yategereza rokenze ngo yishyuze TVA ngo ukundi kwezi ni kugera yishyuze yinjize indi TVA igiye kura mu mucanga, cyangwa se bagiye kubaka umuhanda bategereze bashaka abashinwa bajya kubaka, ntabwo bikundi. Iyo ushaka gukora umushinga ufatika amafaranga ngomba kuyabonera icyarimwe. Niyo mpamvu rero iyo uri umuntu w'umugabo wese, burya leta nayo ni umugabo, ni business nk'indi yari yose, ugomba gushaka umwenda ugatinyuka, cyangwa se n'umugore w'umugabo ni mu byo dusanzwe tuvuga, ariko umuntu wese wifashije ufite gahunda ifatika mu byo asaba n'umwenda uzamo, kuko nta muntu uba wigira wenyine ku giti cye wenyine. Murakoze cyane. Turi kumwe na Jean-Marie Rugambwa, urumuyobozi w'ishami rishinzwe isoko ry'imari. Ubundi dusanzwe tuzi isoko ry'ibitoki, ibishyimbo n'ibirayi, noneho izanyemo isoko ry'imari. Rero umuntu ari bivuga ati ni hehe bacuruza amafaranga? Ushobora kugera suka gihuguriya bitanu, wayigura ngahe, wayigura iki, kandi ubwa byara amafaranga? Murakoze Kagabo kudutumira muri kiganiro. Isoko ubundi iyo bavuga isoko ry'imari cyangwa isoko ry'imari n'imigabane, ni nk'isoko nk'irindi. Urabizi ku isoko habaho ibicuruzwa, ku isoko habaho abagura, ku isoko habaho abagurisha. So iyo tuvuga isoko ry'imari ni isoko rihuza abantu bagura ibintu by'imari, ukunda ushaka kuvuga financial product mu rurimi rw'icyongereza. Muri iryo soko rero leta ikaba iryifashisha ibigo ku giti cyabo bishobora kuryifashisha bashaka amafaranga, kwiguriza amafaranga yo mu gihe kirekire. Uyu iki kiganiro ubwo kibanze ku mpapuro mpeshamwenda za leta, wenda nasobanura ukuntu leta yifasha iryo soko. Ubundi leta kenshi abantu bavuza ngo mpapuro mpeshamwenda niki, abantu benshi nago babisobanukirwa, ariko tumaze kubona abantu benshi bamaze gusobanukirwa impapuro mpeshamwenda za leta icyo ari cyo, icyo zimaze. Leta rero irazifashisha ishaka cya mbere ni uguteza imbere isoko ry'imari n'imigabane. Aho ndaza kwasubiramo na sese nawe araza kudufasha, niwe unarikuriye. Ikindi ni ukwifashisha gutanga amahirwe ku Banyarwanda ikiguriza imbere mu gihugu, ikaba ayo mahirwe yo kuzabona urwo rwunguko itagiye kushaka amafaranga hanze. Leta ifite uburyo bwinshi, Celeste yabivuze ukuntu aho ibonera amafaranga, nabyo ni ikintu kimwe mu byo leta yifashisha kugira ngo ibashe kubona amafaranga imbere mu gihugu. Urakoze cyane Celeste. Aravuze ati uraza kudufasha, ariko ndagira ngo mbere ko twinjira muri ikiganiro tubanze tubyumve neza ayo madeni leta igomba gufata. Ubundi turabizi ko umuturage usanzwe cyangwa ikigo cy'ubucuruzi iyo gishaka gufata ideni ahazwi ni muri banki. Hari iz'ubucuruzi, wenda hari n'abanki zindi zigiye zitandukanye. Leta yo iguza hehe? Ubundi iguza mu buhe buryo? Biroroshye. Mugenzi wanjye yaravuze ko hari isoko ryabyo bano mu mabanki, nabwo ubwaho hagira isoko ry'amafaranga. Banki iba ifite depo z'abaturage n'imari shingiro yayo
igenderaho kugira ngo igurize abandi bantu bakeneye gukoresha ayo mafaranga mu gihe babyifuza ku nyungu runaka. Noneho rero nka leta rero iyo nkubwo ishaka guha amafaranga gukoresha ku gihe kirekire muri budget ordinaire cyane cyane mu bikorwa remezo runaka cyangwa n'ibyo byo guteza imbere isoko ry'imari n'imigabane, ijye mu isoko rusange, iryo niryo dukunze kwita isoko ry'ibanze. Buriya mwibuka ko amafaranga aba ari muri banke ntabwo aba ari aya banke, naye aba depositeri baba barashyizemo, abaturage baba barabikijemo. Noneho na banke nayo kugira ngo yabyaze umusaruro ikayaguriza abandi, naho banke yungukira, bivuze ko uwigomba kuyaha igomba no kumuhenda kuri ayo amafaranga uko byagenda kose. Kuko amafaranga nyine igomba kuyabyaza umusaruro ikavanamo ibikorwa byayo, nako frezayo amafaranga nabo bakoresha mu bikorwa byayo bisanzwe, noneho akagira inyungu isaguka yo guha abashoramari bashyize amafaranga muri iyo banke. Noneho leta cyangwa iyo itangiye kuza ku isoko nk'ubwo ngubwo yo ijya kuri iryo soko rusange rihari, rizwi, rifite uburyo rikoramo, amategeko arigenga, abashoramari barahari, abaturage we nanjye, ibigo by'ishoramari bisanzwe, by'ubwiteganyirize bw'abakozi za cye sociale, harimo ama insurance companies n'ibindi byinshi, ari abanyarwanda n'abanyamahanga. Ayo mafaranga mu gihe cyose aba gihari kandi abantu babizeye ko leta yishyura. Iyo bagiye kureba leta babareba leta u Rwanda nk'igihugu uyu munsi bakavuga ati ese iki gihugu bazatwishyura, igihugu ni igihugu kiba kizishyura. Ubwo rero icyo kizere kiba gihari, isoko rihari, hari abagura n'abagurisha, hari n'abatuma biba, harimo abahuza bafasha abantu gufungura amakonti y'ishoramari kugira ngo nano nigiye kugura iyo izo mpapuro z'umwenda z'Mpeshamwenda, haraho binyura ugomba kubanza gufungura konti y'ishoramari. Noneho leta yashaka gushyira izo mpapuro ku isoko zigiye runaka imyaka 3-5, ubu ngubu tugeza kuri 15, ikavuga iti bo dukeneye miliyoni 15 z'amafaranga y'u Rwanda, ababyifuza baze biyandikishe batugurize mu gihe runaka, tuzatubishyura intere buri mwaka kugeza iyo myaka irangiye. Tuze kuganira ku ngingo y'umunsi ijyanye n'impapuro Mpeshamwenda, ndagira ngo bibanze byumvikane muri ubu buryo. Noneho tuzi ko hari ibigo mpuzamahanga by'imari, hari banki y'isi, hari Fonds Monetaire International n'abandi bashobora kugurana na banki zindi mpuzamahanga, wenda mu rwego rutandukanye. Turabizi ko leta hari aho iguza aho ngaho, sinzi mwatubwira leta ubundi iguza hehe jambari muri rusange, wahoze uvuga mu mahanga n'imbere mu gihugu, uburyo leta ibifite bwo kuguza ni bungahe buteganyijwe buzwi mu bijyanye n'ubukungu? Rakoze icyo kibazo numva yaba byiza kukibaza abantu bakora mu ministeri y'imari n'igenamigambi, ariko nabazi by'ubukungu byose ibyo barabizi, nabazi by'ubukungu twari twanabatumiye, by the way twari twabatumiye, twari tuzi ko bari buze, twumvaga n'abagore n'abagabo babahagarariye muri kiganiro, ariko ntibyakunze, ni ku mpamvu zabo, si ku mpamvu zacu twari twabatumiye. Yego, leta ifite uburyo bwinshi bwo kwiguriza, iguza nk'ariya mwavuze mu za mabanki y'isi, banki isura amajyambere ya Afurika, Fonds Monetaire International ukuntu mwabivuze, n'amabanki yo hanze, amabanki yo mu Bushinwa yahe, n'ibigo hari ibigo byinshi biguriza za leta, biza bigafata nk'imishinga mu gihugu mbere bikakora iyo mishinga mu rwego rwo kuguriza leta. Nanone leta nanone ikiguriza mu baturage bayo, arizo mpapuro Mpeshamwenda. Ubwo ni uburyo ikoresha. Impapuro Mpeshamwenda zishobora gutanga imbere mu gihugu cyazajya no hanze, bimeze bite? Impapuro Mpeshamwenda ubundi ni impapuro zishyirwa ku isoko na banki nkuru y'igihugu ihagarariye leta, ni impapuro za leta, leta ishobora kuzishyira mu gihugu imbere cyangwa ikazishyira mu gihugu hanze. Muribuka mu 2013 ko leta yagiye ku isoko mpuzamahanga ishyiraho n'izo mpapuro bitaga Eurobonds, zaritabiriwe ku kigero kiri hejuru cyane, ku kigero kirenze 99%. Ni ikintu gishimishije cyane, kikwereka ko n'amahanga, abanyamahanga nabaha leta y'u Rwanda icyizere, ni ukuvuga ko leta y'u Rwanda ifite ubwo bushobozi bwo kuzabasha kwishyura iryo deni. So ikagira n'ubundi buryo ifasha abaturage bayo, iha abaturage bayo kugira uruhare mu iterambere mu gihugu, igashyiraho izo mpapuro Mpeshamwenda mu gihugu kugira ngo abaturage babashe kuzigura, banashora mu ishoramari ryizewe, banashora mu bikorwa remezo bizabageraho. Pierre Rwabukumba, iyo abantu bafata ideni cyane nka leta yiguza cyane ifata ideni cyane, ntibashobora kuvuga ati uriya ni karyamyenda yarakennye, bigaragara gute, bisobanurwa gute mu rwego rw'ubukungu? Natangiye mvuga yuko umuntu wese ukora business, mwibuke ko igihugu nacyo ni nka company, ni nka corporation ifite ibikorwa ikora,
bibyarire inyungu kugira ngo ikomeze ibeho. So rero ni igihugu nuko uko gihagaze. So ubwo rero ko barabafata imyenda tuvuge ku isoko nukubera yuko bakomeza kugira ngo ya company ikomeze ifunction ikomeze ikore ya entreprise ikomeze ikore ibikorwa byayo bibyara inyungu hari bitabyara inyungu by the way ibikorwa rusange hari giye bitabyara inyungu wenda si za amafaranga ariko ni zindi wenda ariko uko bigenda leta ibyo nibyo bita general obligation za leta icyo giye nk'ibitaro ntago yabibizugaro amafaranga necessaireoma igihe cyari cyo centre de santé pas vraiment kuko bifasha abaturage wenda ariko leta kuko ari muri rusange yinjiza imisoro iyo ukoze buri kantu kose umushahara wakuraho umusoro leta irunguka hanyuma ikazaje gishyura abantu bagira ifite imyenda so ahangana gira ngo ngaruke ku kibazo cy'imyenda leta irimo irafata ngo muri iki gihe hari ibintu bajya bakora ku isi yose bavuga ngo rating bya bindi bakora ubugenzuzi bakavuga bati igihugu runaka kirwa igipimo runaka kikuri A plus ya mbere yo hejuru ni A eshatu AAA icyo nukuvaho ni ibigo nka IMF FM ibyo twavuga gaza World Bank nibwo bya mbere byateye imbere bikurusha ibindi ku isi bikomeye nibyo bafite iyo credibility nukuvuga ngo ufite credibility yo kuba washobora kwishyura imyenda yawe ku kigero runaka none iyo umaze kubufite nanone ikigero wenda ujegajegaho gakeye ukajya kuri ya rimwe abyiri gutyo ukagenda umanuka hari naho bigera byagera kuri bezade ukaba ari byo bita junk bikavuga ngo nta credibility mu byukuri ufite yo kuba wemere guhabwa ni debt ni nkaho kuri muri CRB umuntu wabwaga ati umuntu akava muri class ine akajya muri yingi so nibihugura bibarwa gutyo so nk'u Rwanda raho turi uyu munsi ni naho binagaragarira yuko ni imyenda rurimo rurafata cyangwa se rwafashe kugeza uyu munsi ntabwira akangana ari nka bya bindi bavuzikaga mu minsi yashize byo ibibugo byarifite imyenda myinshi bigasonerwa ibyo highly indebted countries urwanda ruri mu byasoneye iyo myenda hashize igihe kinini ariko icyo giye bagashyiraho ibyo twita nka regime bagushyira kuri regime nk'ugiye kwa muganga barakuvura bakavuga bati wowe urwaye gutya na gutya reka duhe imiti none uzitone none ukagirya ibi nibi nibi rero mu bihugu babahabene nk'ibyo ngibyo so mu bihugu rero byateye byasonewe imyenda bagenda bashyira ku kigero utagomba kurenza ntuzarenze 50% par exemple bakagora urugero nk'urwo nguru ntuzarenze 50% y'imisoro mu gihugu cyangwa ntuzarenze urugero runaka cyangwa by'umusaruro mbumbe bya musaruro mbumbe w'igihugu ibi byose bagiye babikora ibi byose nibyo bitanga ibipimo bagenderaho bakareba ubukungu mu gihugu uko bumeze bakareba imyenda igihugu gisanganywe bakareba noneho nuko croissance economique ihagaze mu gihe kiri imbere no mu gihe kizaza cyakure ibyo byose bamara kubyanaliza hari ibigo bishinzwe ku isi bishinzwe ako kazi bakareba nk'igihugu Rwanda kigenda kizamuka rwo ubukungu burameze neza baragenda butera imbere muri iki gihe turimo bakareba ibyo byose bamara gukora imibare bwazamutse ku 8.6% ibice bitandatu so ubwo bakareba bakavuga bati ntaho nubigikunze kuba muri iki gihe iyekonomi rero irazamuka kandi irazamuka neza ni ntumbero rwose mboni hari dukurikije gahunda leta ifite n'abafatanyabikorwa bayo bigaragara ko icyizere gihari mu gihe kizaza ibyo byose bamaze kubishyira hamwe rero icyo kigero ibyo bigo byitwa za Bretton Woods ni bya bigo bibireberera isi yose bose sinzi wabyo bahaye ariko nibyo bakora abo bazungu bo muri za World Bank n'abandi bose bakora ibyo baraturebera twebwe ibihugu bikenye cyangwa se biri mu nzira z'amajyambere bakavuga ati ntimuzarenze discipline itarengaha nimuza spending ibintu bidari ngombwa ibyo byose bakabikora ibyo rero bitanga icyizere ku buryo na ministeri ya finance kuko niyikora bije y'igihugu ikanyuza muri paroma ikayemeza nk'itegeko buriya bije ya leta n'izi mpapuro zije ku isoko z'umwenda buriya paroma yaremeje iyo bije y'ibyo bintu yuko uyu mwaka runaka mutazarenza yanaye amwe azava mu misoro ubu tugeze kuri 64 ngira ngo andi 17 akava mu baterankunga andi 17 ukavana mu myenda y'igihugu kigenda gifata so nukuvuga rero nubwo gihora kigaruka ku isoko mukabona za mpapuro z'umwenda zagarutse ku isoko ntabwo bivuga ku mwenda rumwe ugenda wiyongera ntabwo ari uko wiyongera pe ahubwo hari igihe barosikira n'izajemo kuko hari izigiye gukora izigiye ku expiring nk'uyu munsi wenda muri uku kwezi hari zari mu ntoki z'abantu zarangiye iyo zirangiye hari igihe bitewe n'imibare leta yakoze binyuze muri Central Bank muri BNR bareba bakavuga bati hakina amafaranga na gutya ari mu ntoki z'aba n'aba abashoramari baracyari abari bazanye ngo mwende bakayorosikira bakongera bagasubizamo yandi yarakenewe batiriwe bajya gusaba so impungenge rero nakumara nizihe nuko leta ntabwo irimo gusaba amafaranga ntabwo irimo
kugusaba amadeni ku buryo burenze ubukenewe kuko hari izindi nzego zibirebera zirenze n'ubushobozi bwacu hano mu Rwanda izo ibyo bigo nyine international twahoze tuvuga zaho ngira ngo nibyo nibyo na ministry y'imari igena migambi aherutse kubitangaza avuga ko u Rwanda rutware rwarenza cya gipimo ku ideni ryemewe ngira ngo bavuze ko turi 30 n'ibindi kwijana ugereranyije na n'umusaruro mbumbe w'igihugu ahubwo ngarutseho Jean-Marie nkamwe mu nashinzwe isoko ry'imari muri BNR watunyiramo muri makeya ukuntu leta imaze kwinjira kuri isoko ry'imari n'imigabane ishyiraho zino mpapuro Mpeshamwenda ese murabona byarahinduye iki naka igashyuhe ubona byazanye mu bukungu bw'u Rwanda urakoze turabona byarahinduye ibintu byinshi cyane leta yatangiye gushira impapuro Mpeshamwenda za ku isoko kuva mu 2008 subwo ni kuva mu mateka y'u Rwanda kuva rwabaho mu mateka y'u Rwanda kuva rwabaho urabihamya neza niho byatangiriye 2008 2008 niho batangiye gushira impapuro Mpeshamwenda za leta zigiye kirekire ibi bya treasury bond ariko hari ni impapuro Mpeshamwenda za leta bita treasury bills zo nizigiye kigufi zigera ku mwaka umwe izi impapuro Mpeshamwenda turimo kuvuga hanga za treasury bond ni giye kirekire guhera ku myaka 2 cyangwa 3 no kuzamuka izo bya 2008 zari zigenewe bande n'abanyamahanga cyangwa abanyarwanda 2008 zari zigenewe abantu bose ubundi zigenewe abantu bose ariko ubwitabire twabonaga ubwitabire bwawe buri mu bantu mu bigo by'imari mu bigo by'ubwishingizi ibyo by'imari nk'amabanki yarafite nka 92% y'ubwitabire bwose muri rusange ibigo by'ubwishingizi bikaba bigakagira 8% icyo gihe na n'umuntu ku giti cye kuva 2008 muri izo mpapuro Mpeshamwenda zigiye kirekire zimaze gusohoka na amafaranga ngahe watuhuye mbese imibare ifatika yereka ukuntu ku isoko byagenze reka mbaze nkunyuremo kare ka histoire nari ntangiye nikeza n'abanyarwanda babyumve naho byahereye naho twavuye naho twagiye mu 2008 niho twatangiye gushiraho zigiye kirekire ariko mbere yaho bashiragaho zigiye kigufi guhera mu 1998 batangiye gushiraho zigiye kigufi zira bita za treasury bills mu kirimi cya mu cyongereza so bashiragaho amafaranga byari amafaranga makeya kubera icyo gihe nago bari bakabishizemo imbaraga cyane kandi twabonaga atari ngombwa cyane kwiguriza muri ubwo buryo bitewe naho ubukungu bwari bugeze n'amafaranga yabonekaga yinjiraga mu gihugu basangaga atari ngombwa gushora amafaranga ariko ngira ngo icyo gihe 98 twari tukiri no mu bihe bya urgence bya emergency byari ibintu byihutirwa ntabwo wabonaga igihugu cyinjiye cyane mu iterambere muri exactly kwari kwiyubaka iterambere noneho byatangiye mu 2008 kugeza birahagarara nko mu 2011 byahagazeho gatoya byongera mu 2014 kuva mu 2014 rero 2014 haryo guhabaga cyangwa bakaga convention center ari yarimaze igihe nayo yubakwa ariko hari ibikorwa remezo byinshi bashaka yari ifite muri gahunda zayo so kugira mu 2014 rero niho twavuze leta mu nshingano zayo buriya ifite no guteza imbere isoko ry'imari n'imigabane nta kuntu isoko ryatera imbere hatariho ikintu kigurishwa ni muri ubwo buryo rero leta na banki nkuru y'igihugu bafashe ingamba bavuga ko biyemeza kuza bazishiraho buri amezi atatu buriya zijyaho buri amezi atatu ubu leta imaze gushyira amafaranga angahe ku isoko muri ubwo buryo icyo gihe yakinjira nyine mu mpapuro Mpeshamwenda z'amafaranga menshi kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu amafaranga leta imaze gushyiramo ni miliyari 255 imaze gukura mu mpapuro zigiye kirekire ubu tuzishiraho miliyari 200 ubwo ni nka kimwe cya 10 cya budget y'igihugu uyu mwaka ubongeyeho ni mpapuro zigiye kigufi nakubyiye bita za treasury bills ugereranyije n'umusaruro mbumbe w'igihugu ni 10% ry'umusaruro mbumbe ni 10 wari uri hafi yaho so ariko ifite no kwiguriza hanze niyo nibyo Celeste yavugaga ko leta iracyafite ubwinyagambure bwo kwiguriza hanze y'igihugu ubu ideni ryo hanze y'igihugu mu mibare tuzi ni nka 30%
ushizeho na 10% y'amafaranga bamaze kwiguriza mbere mu gihugu ugasanga 40% by'umusaruro mbumbe. Ubwo muracyasigaje 10 rero ko ntibwamba ngo kurenza ha 50 niba. Ari kindi kintu 50 ni hanze amafaranga bakura hanze nako gomba kurenza 50 ariko iyo wiguriza imbere mu gihugu nta limit buri ubufite ariko bakora isesengura icyo bita debt sustainability assessment mu cyongereza isesengura kugira ngo barebe leta nibifite koko ubwo bushobozi bwo kuzishura ayo mafaranga. So niyo mpamvu batagomba badashiraho batajya kwiguriza amafaranga badakeneye. Nibyo nibyo buri faranga rigomba kubara. Celeste yaratubwiye arakanisha kuzaho ngira ngo wenda karakare muri ibyo ngibyo nuko ariko uko ubukungu bugenda bwiyongera ni nako ubwo bwiyangambure bugenda nabwo bwiyongera buguha opportunity mbega yo kubasha kongera kwiguriza. Ukukira cyane ni kurya madeni rero. Celeste yaratubwiye ko kimwe mu byo izi mpapuro mpeshamwenda zifasha cyane cyane hari uguteza imbere isoko ry'imari n'imigabane. Yenda we wabitubwira unatwibutsa n'akamaro k'iri soko mu by'ukuri n'uruhare rwaryo mu bukungu, ariko unatubwire nyine kuva aho leta yaza igashyiraho izi mpapuro mpeshamwenda isoko ryagize iyihe sura, byazanye icye kibatsi niba ari nako navuga mu bukungu bw'igihugu. Bon, navuga yuko ofet isoko ry'imari n'imigabane ritangira mu Rwanda ryatangiye muri 2008 ari naho bwa mbere leta yatanze izo bon izo mpapuro mpeshamwenda zigiye kirekire. Ubundi imbere habagaho za treasury bills, izo nizo bita money market mu by'ukuri n'izigiye gito yazigeza ku mezi 12 cyangwa ibyumweru 352. Noneho batangira gushyira ku isoko ry'imari n'imigabane impapuro z'umwenda zirengeje imyaka umwaka umwe. Twatangira ingira ngo ku myaka 3 icyo gihe. Uyu munsi tugeze ku kigero cyo kuba leta yatanga n'imyaka 15 bimaze kuba tested rwose, bimaze kugaragara ko bivuze kivuze ngo umwaka umwe n'imyaka 3 ni igihe umuntu agomba kwishyurira ni igihe bagomba kwishyurira. Ari igihe bavuga bati dukeneye amafaranga y'imyaka 3 5 7 10 cyangwa 15 izo ziri ku isoko uyu munsi. Izo ze muri za zindi zigiye gito yaza treasury bills ziva ku kwezi kumwe kugera ku byumwe. Uvuga iyo bibaye imyaka 5 tuvuge leta ibizamarana amafaranga yawe iyo imyaka 5 ariko ikungukira. Of course ya urumva leta bifasha umwenda bakaguha bakwandikira niyo mpamvu yita bon. Bon buriya ni contrat. They are binding you. Ya bon barayizi ni nk'imwe ya essence ujya kumwe. Ni essence ugira kuri station n'amafaranga ujyanye bakaguha essence. Rero niyo bon iyo presence kuri urupapuro rw'icyizere rwa contrat iyo presence kuri gishe za BNR cyangwa muri banki yawe bagusubiza ya mafaranga ariko kuri maturite gusa. Iyo ushatse kuyigurisha hagati aho ngaho ubu ni nkaho wawishe contrat yawe urirwariza ukajya ku isoko byananirana byananiranye burundu BNR ikaba yagusubiza amafaranga yawe ariko kuri bagushyizeho penalite ya 3% y'amafaranga wari waratanze. Niba warashyizemo miliyoni icyo gihe bashyira 3% ku giciro kiba kiri ku isoko icyo gihe. Ibyo ngibyo niko babigenda bavuga ko bakoze discount ariko kubera ko isoko ryafashe nta muntu n'umwe kuva iyo gahunda yatangira urajya kuri BNR gushaka amafaranga. Isoko zishyira ku isoko zigahita zigurwa ku kanya kuko urujya n'uruza ruhari rw'abazigura n'abazigurisha. So ubwo rero kuva twatangiye muri 2008 mu 2008 hamaze kujyaho impapuro zigeze kuri 35 ngira ngo hafi aho ngaho zifite agaciro kageze kuri miliyari 359 cyangwa 63 gutyo n'imisago. Nizo za bonzi maze kugeraho uyu munsi aho tuvugira. So kuva zaza ku isoko ibyo rero byazanye iki? Byazanye produit nyinshi ku isoko zituma abaturage bashobora kubona hano bizigamira kandi biteza imbere bateza n'imbere igihugu cyabo kandi ari ahantu hizewe. Barishyurwa buri mezi 6 bashyira kuri konti yawe inyungu nta muntu wagiye guhamagara, nta mupanga ibikenera. Hari umukozi muri BNR ushinzwe kwishyura abaturage b'abandi. Iyo bashyize bon ku isoko, baravuga bati zamara imyaka 3. Ahubwo ndabona ari ubucuruzi bushyushye. Ni ibintu bizima, n'ubwizigamire burambye kandi buzima bwizewe. Bivuze yuko buri mezi 6. Ese Celeste kuzi kubara cyane? Ushyizemo nka miliyoni buriya baguha nkangahe mu mezi 6? Ushyizemo miliyoni, reka nkubwire imibare. Ndayikora cyane. Dufate nk'urugero. Ugiye mu bigero cyane. Rwose yimbitse. Imibare ufite amafaranga miliyoni ukayashyira ukagura bo wenda tuvuge za leta. Dufite zo kuva ku myaka 3 kugera kuri 15. Uko ugenda ujya mu gihe kigirayo
ni nako nawe bakwishyura inyungu zikomeye iguhera kwizo z'imyaka 3 tuzishyura hagati ya 11 ku ijana wazagera kuri 15 na 13.5 ubu ngundi zo ziri kwiso kurebya hani n'ugereranyije 10, 11, 12 bitewe nuko zagizize n'igihe zagize ziraho ariko de longa uko ugenda ujya muri maturite yo yigiyeyo mu gihe zizarangirira niko nazo zigenda zikwishyura zikwishyura amashuri ya miliyoni yawe rero tugacunguza uburyo umwete ya miliyoni yawe ni buvuze utinyishizeho ndangiye kugura bo ya leta ubwo tuvuge ngo guza imyaka 3 sibyo uyu munsi y'imyaka 3 ni hafi ni nka 11 ku ijana sibyo nukuvuga ko umwaka urangiye baba barangije kuguha amafaranga ageze ku 110 110 ubigereranyije ariko ubwo ngubwo 60 baguha 55 nako icyo gihe bayagwa mu kwezi mu mezi 6 ashize ni itariki bazaguheraho cheque bazayishyira kuri konte iba yanditse ibyo turanabigenzura by the way mu isoko ry'imari n'imigabane benera byishuhinga ariko tukakurikira ko abaturage bishyurwa koko za interest zabo buri mezi 6 50% yo ngo 50% bayagushyiriraho anatanatu yashyira bakagushyiraho kujya niba uguze bo y'imyaka 3 izbyo 110 bazabigwa imyaka 3 mu gihe uramutse yabitse muri banki ya depo ahubwo waba umaze kwishyura banki hagati y'umunani wenda n'ibindi byose na banki nayo bigira uko ikora na banki reka twe kuzishyira hasi ko nazo zo hari zibigira hari zigira rwose zose zirabigira nta banki itagira savings account banki za ibyo bita term deposit ni namafaranga ushyiramo yigiye kirekira meza 6 8 10 12 gutyo gutyo nabo bagira inyungu zabo ariko zo kenshi ziba ziri hasi y'izo ngizo zibzo mpapuro Mpeshamwenda kuko banki igiye kuyasaba henze kugira ngo nabo bayaguriza abandi uko ko gahunda ya banki ni ukuguriza amafaranga abandi bantu rero uyafashe ku kintu kugiye ku yafashe amafaranga ku rugero ruhenze bakongera cost zabo nabo nibyo service batanga amafaranga arangira abaye yahenze cyane impamvu ujya wumva mu Rwanda bavuga ngo amafaranga ya banki arahenda nukubera ibyo byose ahanini kuko amafaranga ntabwo ari menshi banki ifite ava muri depo z'abaturage ubwo bigenda bitewe nuko bigenda bigenda biretale muri cyo ramari ibyo byose aya amafaranga ntabwo ari sesa bayore ngira ngo hagira ibikurikizwa kugira ngo umuntu abe yahabwa yakemera kuguriza leta ni ibiki ni bande hashingirwa kuki kugira ngo leta ivuge ngo uyu muntu ndemera ko anguriza nka muharu wa rupapuro Mpeshamwenda amahirwe na ya bose buri muntu wese yemerewe kuguriza leta kugira ngo ujye muri icyo gikorwa cyo kushora mu mapuro Mpeshamwenda za leta ukeneye ibihumbi 100 gusa niyo make amenshi nayo baba bashize ku isoko nago bashobora kurenza niba leta yashize ku isoko miliyari 10 nago ushobora kurenza miliyari 10 ariko uko nakuri kivuze ngo kuba muri 2008 muri Mpeshamwenda zigiye kirekire wavuze miliyari zirenga 200 ubwo zaba ari miliyari 20 buri mwaka ubwo niyo leta yabishyiraho ukoze mu ayene ukoze ariko kera tugatse kera nakubwiye ko bashiragaho makeya ubu ngubu niho barimo gushiraho miliyari 10, 15 wenda no baza wenda bashobora no kuzamura kubera baracyafite ubwo bwiyangambure bwo kuzamura ariko kera bashiragaho makeya bashiragaho nka miliyari 2 n'igice miliyari 3 n'igice miliyari 5 nago barengagaho ngaho byari mu rwego rwo kubigerageza barebe aho bizigana ariko kuva igihe bafashe umwanzuro wo kuzaza barishira wagize rero kubaza ikibazo mbere ndi kubaye utampaye amahirwe yo kugisubiza cyane aho byageze kugera ubu ngubu nari nagiye kumubwira ko icyo gihe mu 2008 amabanki yarafite 92% y'ubwitabire bwose n'ibigo by'ubwishingizi bifite 8% ubu ngubu byahinduye isura kuba byitabiwe n'abaturage byitabiwe n'ibindi bigo by'imari ziciriritse bita za sako za microfinance abantu ku giti cyabo ama business ama corporate bose bemerewe kwitabira ku buryo ubwitabire ubu dufite kategori 3 twabashize muri kategori kugira ngo tubashe kubikurikirana imibare tubashe gukurikirana imibare neza umubare wa kategori ya mbere ni amabanki ubu ngubu amabanki afite nka 36% hagakurikiraho kategori ya kabiri ni ibyo bigo by'ubwishingizi na za RSSB byita mu cyongereza non bank financial institutions ubu kategori ya gatatu nabo bitabari bari kuri kangabo ngabo bavuze non bank abo bari kuri 55 bararuta amabanki bafite ubwitabire kurusha amabanki
turaza naho wenda ndaza kwavu impamvu hariho politike yisaranganya ishirwa urabona uza amabanki sestere nabivuzeho inshingano zabo no kuguriza abantu ibigo kugira ngo habe iterambere mu gihugu so ubwitabire bwabo rero hari politike yisaranganya bashizeho kugira ngo babashe nabo kuba limita kugira ngo bafocusinge ku nshingano zabo hakazaho nabanone bari aba retailers kategori ya gatatu rakubyibe aba retailers uba ari hejuru bigenda bihinduka ariko urebye kuri Moyan abo ngabo n'abaturage basanzwe ibigo by'imari biciriritse kuri uwo mugati kuri iyo keke bafataho kangahe kuri Moyan bafite 10% ubu ngubu ariko bite ugiye gufata kuri Moyan yose ubwitabire bwose kuva icyo gihe nakubyiraga wenda mu 2014 aho bafashe inshingano sore zo kuzaza bazishiraho igihe kinshi ubu bagiweze kuri Moyan bageze nko kuri 10 hari igihe binazamuka bikarenga 10 ariko hari n'umwihariko noneho ubu watangiye bita bond reopening nayo ni programme yaje yunganira yari iriho icyo bigamije ni ugusubiza noneho za mpapuro zashizweho ku soko mbere bakazisubiza ku isoko bakazongera bakazifungura kugira ngo icyambere bahe abantu amahirwe yo kuzishoramo bateze imbere isoko ry'imari n'imigabane ikindi kya gatatu no gushiraho ikigero igipimo ngenderwaho igiciro ku isoko nk'ubu hari nka company nka corporate company ishaka kuzana yo gushiraho impapuro icyo bita corporate bond ishaka gushiraho impapuro zigiye wenda kirekire ku isoko igomba kugira igipimo ngenderwaho aho igomba kukirebera so nabwo ni muri urwo rwego tutangiye gufungura impapuro tutangiye kuzisubiza ku isoko impapuro zaba zarashizweho kera icyo gihe nakubyiye twarabivuzeho icyo igisabwa ni 100,000 umuntu wese ufite 100,000 basaba irangamuntu basaba n'agafoto basaba naka n'amasinyatire atatu kugira ngo bagufungurire ya konti y'ishoramari Celestin yababyiraga iyo bita CSD account iyo konti uzikera kera nibidusubiye nyuma kera wenda nange nari naravuka wenda nawe ndabona twenda kungana izo mapuro Mpeshamwenda zari urupapuro nk'ukuntu Celestin yabivuze zari mapuro bakaguha urupapuro rurira rw'agaciro rufite wenda nka miliyari rimwe niba ari imyaka itatu hariho utuntu bitaga twa coupon utuntu buri amezi atandatu niko wacaga ukagenda kuri banki nkuru y'igihugu bakaguha izo nyungu z'amezi atandatu inyungu bazibara ku mwaka ariko bakagenda bazitanga buri amezi atandatu so ariko urabona kubera urwo rupapuro rwari gutakara ariko ubu ngubu kubera ikoranabuhanga ryaje bagufungurira iyo konti y'ishoramari ni nka konti yawe ufite muri banki usibye ko iyo ngiyo ikubikira za mpapuro zawe kandi iyo konti kuyifungura ni ubuntu na ushobora kuyifungura ariko ikamara n'imyaka 100 nta giceri na kimwe bazaguca ni konti bitwara iminota mike cyane gufungura iyo konti ugenda abantu benshi bamaze kugana iyo gahunda ugenda kuri banki yawe cyangwa ukagenda kubahuza b'isoko bari ku isoko ry'imari n'imigabane abo bita ba brokers bakagufasha gufungura iyo konti ni ibintu byoroshye cyane Celestin noneho reka twibaze ku isoko ry'imari n'imigabane dusanzwe tubonaho nibyo duhora ducishaho mu makuru abantu bakurikira baravuga ngo umugabane w'ikigo kiniki ngo ugeze kuri aya naya izo mpapuro Mpeshamwenda zitandukanira he na ya migabane hari abashobora no kubyitiranya cyangwa se hari naho bihurira simbizi nkunze ko ubisobanuye deja ikibazo cyane kiroroshye imwe ni impapuro Mpeshamwenda umwe ni umwenda undi ni umugabane iyo uguze umugabane ubugabanye forever yuguze umugabane mu kigo cy'ubucuruzi runaka na urumwe mu bakigize urumwe mu banyamigabane bacyo niba uguze imigabane 100 muri Bralirwa uratumirwa muri assemblée générale igiye kuba inama rusange y'abanyamuryango buri mwaka abayobozi ko mu itegeko basaba ko muhura nibura rimwe mu mwaka icyo gihe rero ni imigabane icyo gihe ubunguke yo ko company yungutse iyo yahoma nawe mukaba muhombanye uwo mwaka ariko nta ibigiye necessaryoma kuko company yari igihari noneho iyo uguze impapuro z'umwenda aho bitaniye umwenda ubugurije societe kuko mugenzi wanjye yarabivuze twakomeje kwibanda cyane kumwe ku mpapuro Mpeshamwenda za leta
ariko buriya imwe no muri gahunda zinda ufite zinakomeye cyane impapuro z'umwenda Mpeshamwenda za leta nizo zitanga benchmark nizo zitanga igipimo ngenderwaho cy'ibiciro cyuko amafaranga cyangwa umwenda wagombye kugura mu gihugu kubera iki nirwo rupapuro rwa mbere ruba rudafite risk nimwe uretse wende ya inflation n'utundi tuntu twatuza ariko mu byukuri leta kubizakwishyura igihe cyose nicyo bagendera abandi bose undi wese uza gusaba amafaranga agomba kutanga reference agomba kureba kuri reference izo mapuro z'umwenda za leta so ubwo rero izo za bond ziba zagiye ku isoko na company zikorera ku giti cyazo izo twita corporate bonds cyangwa se izo twita obligation à long terme mu gifaransa izo ngizo niza abantu bikora ku giti cyabo ba rwimeza mirimo bashobora kuba bazizana ku isoko banki ya Kigali banki ya IDM yari yarazizanye ku isoko IDM bazishyize igihe cy'imyaka 10 zikora ibyo zagomba gukora byirangiye basubiza abanyera amafaranga byararangiye ubwo zavuye ku isoko ariko hari nabandi barimo gukora kuri procedure zisabwa kuko hari ibisabwa amasosiyete yigenga muri mwe muri none se ko leta batubwiye ko impapuro Mpeshamwenda izitanga ahanini ishaka kuzamura iryo soko ryanyu no gukemura imishinga ya ifite ibyo bigo bindi byigenga by'ubucuruzi byo biza gutanga impapuro Mpeshamwenda kubera iki nakomeje kugereranya leta na corporation kuko company bikora business ahanivana amafaranga ni mu bicuruzwa byayo hanyuma no mu mishinga ibifite irunaka noneho rero iyo ikeneye kwagura uruganda tuvuga librairie rwa cyangwa sindi company iri hano mu Rwanda tuzi ko yakabaye ijya muri bank yagombye kujya muri bank ariko amafaranga ya bank tuzi neza ko anahenze nayo kurushaho tuzi ko iyo ugiye kujya muri bank ushyiraho collateral ushyiraho ingwate impapuro z'umwenda nta ngwate zisaba abantu bagenda kukizera bagufitemo wowe nka leta kuko ntabwo ya leta ijya gufata ya poro ngo itange cyangwa itanga ikigo cya gisirikare mu mutungo wayo rusange iragenda ikagendera ku kizera abaturage bafite ya leta y'u Rwanda igasabishyiriza impapuro ku isoko abaturage bakazigura bishimye kuko bazi ko bazishyurwa ikimenyimenyi urugero rworoshye nka leta buri n'impamvu byoroshye hari imyenda uyu munsi leta ikishyura yasabwe na leta yo kwa Habyarimana kandi turacyayishyura nk'igihugu si ukuvuga ngo igihugu ntawe kijya kirakomeza kikishyura niyo ikizera gituruka kijya muri leta none za amasosiyete yigenga ku giti cyayo yagiye gukora bya nitwita ngo corporate bonds aragenda akareba ati leta imira asaba amafaranga ku rugero runaka nanjye credibility yanjye mfite hano hanze bagakura impapuro zabigenewe bakavuga bati iyi company uko imeze rero tuvuga amakampani akomeye mu Rwanda za MTN tuvuge ibisosiyete bikomeye byo mu Rwanda za banki ya Kigali n'amasosiyete akaze na za burerwa bene manini aravuga bati umunyarwanda umuntu akubwiye ngo we waguriza burerwa wabyanga uziko icuruza buri munsi yishyuye company bifite izina rikomeye ufite credibility ubwayo nanone nabyo ariko nabo bigira uko bigenda iyo ufite credibility ikomeye nawe abagiye kugwa amafaranga bareba kuri cyaje giciro leta ifatiraho bakongera wenda nka rimwe kwijana ariko none bareba bakavuga ati iyi company yiciriritse wenda turabona ushobora kuzishyura impapuro ziba zanditswe ibyo bita prospectus ni nk'umuranga prospectus ni igipapuro nako ni igitabo ni itanga isura nyayo ya entreprise runaka ivuga iti umeze gutya na gutya none bitewe nuko abaturage bakubona bakavuga ati wewe ntabwo tukwizeye wewe turagushyiriraho gatatu kwijana dukurikiraho leta ifatirayo bivuze niba leta ifate kuri 11 wafatana kuri 14 ariko ayo mafaranga uvanye muri corporate bonds cyangwa ibyo twita commercial paper zo n'izigiye gito nazo ntizigeza ntizirenze umwaka ni kimwe na za treasury bills twavuga kuri amasosiyete yigenga izo ngizo nazo amasosiyete yigenga nabo nabashaka ni hari batwumva barimo badukurikira bamenye ko ku buryo burahari bw'amasosiyete yigenga nayo kuba yaza ariko amategeko n'amabwiriza birakurikizwa ntabwo ushobora kuza gusa ufite uko wiboneye uko wiberaho nta micungire myiza ufite nta buyobozi ufite bwiza nka sosiyete yigenga ngo waza gusaba imyenda gutwemeta izo mpapuro z'umwenda mu baturage ntabwo cyane nkurikije wenda nk'iminota nk'itandatu dusigaranye ugeze ukomeza ku kintu bise ngo bond reopening icyo cyo ni igiki kimaze iminsi n'ubyuvara mu mapubulisite bimeze bite bond reopening ni uburyo busha ni ikintu nakubye cy'umwihariko twatangiye kugira ngo tuduhe ibintu navuze wenda nka bitatu guteza isoko ry'imari n'imigabane imbere gushyiraho cya gipimo ngenderwa icyo bita benchmark cyangwa price discovery muri market mu isoko wenda urabona nka ziriya bondi ziba twashize ku isoko hashize nk'imyaka ibiri kandi ari nk'iz'imyaka cumi wenda cyangwa 15 uyu munsi naguze agaciro kayo bitewe n'uko nk'ukuntu ekonomi yagiye inflation wenda yagiye izamuka igabanuka uyu munsi nago umenya igiciro nyacyo
rero iyo ayo namahirwe noneho tuba tubonye kugira ngo twongere tubisubize ku isoko tubitestinge abashoramari baze ba biddingeho tumenye tumenye icyo giciro so numwe hariko twashizeho gusubira uziko tukora ama publicity cyane ama SMS ndibaza ko ejo bundi mwana yabonye abantu benshi abageraho turamamaza cyane ku maradio ni ibintu turimo gukangurira abantu bakugira ngo babyumve iyo bavuze bond reopening bamenye icyo ariko ni kwa gusubiza ku soko impapuro Mpeshamwenda zari zarashizwe ku soko mbere kubera ziriya mpamvu navuze wenda ukurikije wowe nka BNL ndibaza ari namwe muhagarare leta muri cyo gikorwa ku ruhare runini urebye uko isoko ryitwaye buryo abanyarwanda bitabira izi mpapuro Mpeshamwenda ese muri rusange mwumva munyuzwe nuko bikora cyangwa urabona hari ahantu hakwiye gushyirwa imbaraga kugeza ubu ngubu imbaraga zashizwemo tubona bitunyuze cyane ariko nanone nago twahagarikiraho no gukomezaho no kongeramo izindi imbaraga dushishikariza abanyarwanda kugana icyo gikorwa dushikaza abanyarwanda kuguriza leta yabo biteza imbere bihagaciro bashora mu ishoramari gizewe bashora mu bikorwa remezo byabo bizabageraho leta ifishobora kugenda ikavuga kuti reka ngiye kuyafata hanze mu minota 2 murabona ko yayabonye twabonye miliyari 400 y'amadolari mu minota mike cyane muri make iyo muyashyizeho mpfunga yashyiraho gahita shira iyo twayashyizeho baranayarwanira cyane ariko kwa kudina kubyiye ko dufite ya politike y'isaranganya dufite politike y'isaranganya genderaho so buri muntu wese byibura abonaho pare yayo nke pare yenkeya ariko se ntabyo bita part du lion nta bantu bagira uko kabona bari hariye nyine oya ibyo hari kategori ebyiri y'abashoramari hari abo twita ba competitor hari nabo twita ba non competitor bari ba competitor nibo bapiganwa nibo bazana guhera ku miliyoni 50 kuzamuka rero babandi ba non competitor bonago bajya mu piganwa bo ba ni munsi ya miliyoni 50 abo ngabo bafata igiciro cyashizwe ku isoko n'abari abapiganiye iyo giciro ariko hagati aho ngaho tukaza kubona igiciro kimwe abantu bose bari bugendereho hanyuma tukashizana na ya politike yacu isaranganya kugira ngo tubashe gusaranganya abantu bose ubona menshi bitewe nayo washizeho serese amafaranga amaze kunyura ku isoko ry'imari n'imigabane kuva ryageho arakubwira iki ni wanatwibutsa ariko aratanga urabona isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda mu byukuri urabona rigifite izihe ngorane n'icyo abantu bakibandaho cyane kuko ntabwo ari mwe mu biyobora gusa nibaza ko byagarukira ya nikeza ko isoko ry'imari n'imigabane ntabwo ari rya rwabukumba ni ry'igihugu cyose ni ibintu bireba umunyarwanda wese tugomba gusubiza amaso inyuma tukamenya impamvu ryashyizweho kugira ngo ribashe gushaka amafaranga y'igihe kirekire ahendutse kugira ngo aze kunganira ibikorwa rusange by'igihugu haba ari ibikorwa bya leta cyangwa se yabikora ku giti cyabo mu gukwiza ko ry'imana n'imigani n'icyo ryashyiriweho ikindi gikomeye muri ibyo byose ni uku promoting cyangwa guteza imbere ibintu byitwa imicungire n'imiyoborere myiza aho ngaho mu entrepreneurs asanzwe corporate governance icyo kindi kintu gikomeye cyane so ibyo ngibyo bimaze kuzanga niba mubona leta itanga incentives igatanga imisoro ikasonera abantu imisoro baje babazanya amasosiyete yabo ku isoko n'ibindi byose so ibyo rero ni ibintu bikomeye cyane tubona uko byatangiye biragenda bitera imbere cyane amaze kugira amafaranga aho ugeranyije nuko ryakabaye rikora mu bona bimeze bitu uyu munsi aho tuvugira hanga kuva twatanya muri 2008 amaze ku tubaze wenda amafaranga yaje ku isoko ryibanze kuko isoko ribamo isoko ryibanze n'andi twitanga ku kiranguzo handi BNL baje ku isoko cyangwa se n'amasosiyete za Bralirwa cyangwa abandi baje ku isoko bazanye nk'imigabane yayo kugeza uyu munsi amafaranga amaze kuzaho ku isoko ryibanze mu buryo bwa zabo mu kuva mu mpapuro z'umwenda bikora ku giti cyabo n'iza leta ageze kuri miliyari 350 n'esheshatu ngira ngo n'umunani noneho baturutse mu migabane n'ibindi ni 152 bivuze ko umusaruro mbumbe wabyo mu isoko ry'ibanze hamaze kuzaho miliyari 511 none wateranye wo none n'imigabane igenda cyangwa se nizo mpapuro zigenda zihinduranya intoki hagati yabazi abahawe amahirwe imbere bakagurisha n'abandi niyo mafaranga mu by'ukuri ikibazo warumbaje n'icyo ngicyo amafaranga amaze kunyura mu barayaje ku isoko ry'ibanze no ku isoko rya kabiri mu mashese gondera arakaba ka miliyari 760
6,850,000,000 dollars Urebye ubukungu bw'u Rwanda ese nta ipimo bigira mu urabona isoko ubuzima bwaryo buhagaze bute ubuzima bwabyo ntabwo buragera aho twifuza mu byukuri iyo urebye mu yandi masoko hari usanga market capitalization uyu munsi iyo tuvuze gaciro k'ibikorwa byose biri ku isoko uyu munsi bigeze kuri miliyari 3,400,000,000 by'amafaranga y'u Rwanda ubwo amadorari yazamutse muri kigero kubundi byiri hafi nka 40% y'ubukungu bw'igihugu en general ariko ibyo ni biri ku isoko muri rusange ariko amafaranga agenda aba yinjira mu isoko abantu bagura bagurisha ntabwo aragera aho twifuza cyane cyane ko abaturage ubwitabire ntabwo buragera ahantu twifuza cyane abantu baracyumva ko ari ibyo abantu bakomeye mwumvise ko boye imwe ari 100,000 umugabane umwe w'amakeye uragura 5,000 kuko twemera imigabane 100 ku isoko cyangwa se multiples na zabo ugura 100,000 cyangwa multiples 100,000 100,000,000,000 ngahe unabishatse banyura mu iterambere fund cyangwa izindi fund zigenda zivuka ibigega runaka aho amafaranga kwinjiramo basaba munsi 5,000 hari bagiye basaba 2,000 muri iterambere fund par example ni 2,000 so, ibyo byose rero abantu bagiye babireba kwitabira aho abantu bashobora kwitabira haroroshye kandi ntekereza ko bizakomeza bitera imbere ku buryo bwo burashimishije ntabwo navuga yuko abantu batitabiriye sinavuga ko icyo navuga cyo nuko hari n'abajya bavuga ngo ntabwo ducuruza bihagije baribeshya kuko bavuga ngo nta liquidity hari baribeshya liquidity ahubwo iri muri mu isoko ry'ibanze abaguze baraguruka bagaparika ko nta bindi bafite byo kugura murakaze so ubwo rero muri marché secondaire niho bijya bibura rimwe na rimwe kuko abantu baba badashaka kugurisha cyangwa se bashaka kugurisha birukanka abagurisha ku cyiciro bidasobanutse neza abantu badashaka kugura ariko byose biragenda bitera imbere ko ari byo tuma gukora ngo muranyihangara kubera igihe wenda twansure Jean Marie muri makeya twavuze kuri izi mpapuro mpeshamwenda muri rusange wasoza uvuga iki kuri izi mpapuro mpeshamwenda urebye uko ibintu byatangiye naho byerekeza turebye urugendo tumaze gukora muri iyi gahunda bigaragara ko hahindutseho ikintu kinini cyane ko ubwitabire bwiyongereye bw'abantu ubumenyi bwariyongereye twabishizemo imbaraga nyinshi cyane dufatanije n'isoko ry'imari n'imigabane dufatanije na Ministeri y'imari n'igenamigambi dufatanije n'ikigo kigenzura isoko ry'imari n'imigabane twagiye mu gihugu cyose tubaze kugira mu ma district yafi yose twigisha abantu icyo gikorwa ubu ngubu hari na gahunda Benera yatangije hari gahunda Benera yatangije noneho yo kubijyana mu byigo by'ishuri no mu za universite no mu secondaire ariko icyo narangirizaho nuko iyi gahunda nuko kwezi irahari ndibaza ko publicité mwazibonye hari mapuro mpeshamwenda za leta zizashyirwa ku isoko mu rwego rwa bond reopening tuzasubiza ku isoko n'iz'imyaka 15 isoko rizafungura kuri 2025 icyumwe ku wa mbere w'igitaha zigeze kuri 2027 bimara iminsi 3 gusa gufungura kandi inyungu yari ifatiyeho icyo gihe niyo umuntu akomerezaho kandi icyo gihe yari kuri 12 nibice 9% ukabona ko ari inyungu ishimishije cyane murakoze cyane reka mbashimire rero PSS rwa Bukumba jamari mwakoze cyane umusaza muduha muri kiganiro twaganiye ku mpapuro mpeshamwenda za leta cyane cyane twumvise uruhare zifite mu bukungu bw'igihugu reka rero tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza kandi tubifuza ko ubukungu bwanyu bwakomeza kuzamuka ibihe byiza bye bye